Nongeye kwifuriza amahoro y'Imana abakurikiye Macadam Media Rwanda. Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro nomero ya mbere ku buryo guverinoma iri gushyira mu bikorwa ibyateganyijwe muri gahunda ya NST2. Muri gahunda ya guverinoma iriho ubu, ariyo NST2, harimo guteza ubuhinzi imbere no kongera imihanda ikoze neza. Ntabwo twateguye umubare w'ibirometero biteganyijwe gukorwa mu gihugu, kubera ko ikiganiro cyacu cy'uyu turareba ku buhinzi cyane, ariko ntabwo twavuga ubuhinzi tutavuze imihanda. Guverinoma y'u Rwanda yateganyije ko abahinzi bongererwa ubumenyi n'ubushobozi, aho twavuga kubaha amahugurwa no kubafasha kubona inguzanyo mu mabanki, bigatuma bamenya tekinike zitandukanye zizabafasha kongera umusaruro, maze u Rwanda rukihaza mu biribwa. Abahinzi bakangurirwa guhinga imbuto z'indobanure kandi bagacika ku buhinzi bwa gakondo, ahubwo bagahinga kijyambere, maze bikoroha gukoresha inyongeramusaruro no kurwanya ibyonnyi igihe bibaye ngombwa. Ni muri urwo rwego rero guverinoma yashyizeho ibyanya byuhirwa hirya no hino mu gihugu, twavuga mu Bugesera, Kayonza, Kirehe, aho ubuso bunini buriho uburyo bwo kuhira hifashishijwe imirasire y'izuba, dore ko ho rinahaboneka cyane. Mu rwego rwo gufasha abahinzi kugera ku isoko, guverinoma yatangiye gukora imihanda ihuza ibice bimwe na bimwe by'igihugu, hashyirwaho kaburimbo n'amatara kugira ngo byoroshye ubwikorezi no gukwirakwiza ibiribwa mu gihugu. Nubwo bimeze bityo, ntitwasoza ikiganiro tutavuze ko nubwo guverinoma ikora ibyo, hari abaturage batarasobanukirwa akamaro k'ibibakorerwa, ugasanga batabibyaza umusaruro cyangwa hamwe na hamwe babyangiza. Uyu ukaba ari umukoro w'abayobozi b'inzego z'ibanze mu kwigisha abaturage no kubashishikariza kubyaza umusaruro amahirwe baherereyemo. Tubashimiye ko mwadukurikiye. Ikiganiro mwateguriwe kandi mugejejweho na Usengimana Dieudonné. Turabashyiraho nimero ya kabiri mu minsi mikeya. Wowe kora subscribe, kandi niba warakoze subscribe turagushimiye. Ahubwo gusangiza iki kiganiro n'abandi bakirebe kugira ngo dukomeze tujijurane buhoro buhoro. Imana ikomeze kubana nawe.